Izuba rirava rikarenga, umwijima ukaza bugacya, mbese ko mpanura isi imirimo, imyiteguro yawe igeze. Imvura nayo iragwa igahita, abavuka bagakura basaza, mbese ko mpanura isi imirimo, imyiteguro yawe igeze. Izuba rirava rikarenga, umwijima ukaza bugacya, mbese ko mpanura isi imirimo, imyiteguro yawe igeze. Imvura nayo iragwa igahita, abavuka bagakura basaza, mbese ko mpanura isi imirimo, imyiteguro yawe igeze. Nyabunita ku maherezo yawe, igihe turimo n'ikimeruka, hahirwa bita ku iherezo ryabo, bazabona ubugingo buhoraho. Nyabunita ku maherezo yawe, igihe turimo n'ikimeruka, hahirwa bita ku iherezo ryabo, bazabona ubugingo buhoraho. Ubukwe buraba ubundi bukaza, amadini yabaye menshi ku isi, mbese ko mbona utabyitayeho, amaherezo yawe n'ayahe. Ubukwe buraba ubundi bukaza, amadini yabaye menshi ku isi, mbese ko mbona utabyitayeho, amaherezo yawe n'ayahe. Nyabunita ku maherezo yawe, igihe turimo n'ikimeruka, hahirwa bita ku iherezo ryawe, bazabona ubugingo buhoraho. Nyabunita ku maherezo yawe, igihe turimo n'ikimeruka, hahirwa bita ku iherezo ryabo, bazabona ubugingo buhoraho. Ibimenyetso byose byaragaragaye, inyenyeri, imishyitsi n'ingogi, intambara, impuhwe, inzara byarabaye, ntagisigaye mwese mwitegure. Ibimenyetso byose byaragaragaye, inyenyeri, imishyitsi n'ingogi, intambara, impuhwe, inzara byarabaye, ntagisigaye mwese mwitegure. Nyabunita ku maherezo yawe, wakira ubutumwa bwiza bw'imbabazi, wifatanye na marayika ukomeye, uzabona ubugingo buhoraho. Nyabunita ku maherezo yawe, wakira ubutumwa bwiza bw'imbabazi, wifatanye na marayika ukomeye, uzabona ubugingo buhoraho. Twifatanye na marayika ukomeye, tuzabona ubugingo buhoraho.